Bene data bakundwa muri Kristo Yesu, amahoro y'Imana abane namwe. Muri kumwe na mwene so Pastor Ezekiel. Ndagira ngo dufate akanya ko gusangira ubutumwa Imana ishaka kutugezaho bukumbiye mu gitabo cya Luka ibice 5 umurongo wa mbere kugeza kwa 11. Mwene data, nshuti muvandimwe, mu gihe uri kwibwira uti nta kigenda, birananiye, ndarambiwe, bishobora byose irakubwiye ngo birashoboka. Ntikubwiye kujya mu bakonikoni, ntigusabye kujya kuraguza, ntigusabye gushakira igisubizo mu bapfumu, ahubwo irashaka ko wizera ijambo ryayo ukarigenderamo kandi ukaryishingikirizaho mu buzima bwawe bwose. Ejo hashize ntibyagenze neza, witangiriye itama, urashobewe, ariko niwumve kandi wemere wizere ikubwira ngo nyamara birashoboka. Abantu benshi bibereye mu kazitiro, bazitiwe n'ibibazo, baburiye ibisubizo, bari kwicuza icyabazanye mu isi nk'aho biremye, bari kuvuza induru, bari kurira, babuze kirengera. Bamwe muri bo bari gushakira ibisubizo mu nzira z'ubusamo. Aha nibutse inzozi nigeze ndota, ntwaye bisi nini bita Coaster, noneho imodoka igera mu Bunyereri. Ndebye nsanga abantu nari ntwaye ni abanyetorero rwose. Ndanyerera, ngerageza ibyo nashoboye gukora byose ntibyakunda. None ndababwira ntese bene data bashiki banjye, ntimwava mu modoka mukajya kunsunika kugira ngo turebe ko ubu Bunyereri twabuvamo? Nta n'umwe wigeze ansubiza. Hashize akanya nibwo numvise umugabo umwe muri bo ambwira ati, si umurimo wiyemeje se? Si wowe pastor se? Ishakira igisubizo. Ubwo narakomeje ndarwanya, ngiye kongera gusubira inyuma ngo ndebe bagenzi banjye ntwaye, nsanga bose banyuze mu madirishya y'iyo bisi, bansize muri bisi jyenyine. Birantangaza, ariko nkandagiye ku muriro numva noneho birankundiye. Ya bisi iva mu Bunyereri irakomeza, ndi guterera umusozi uriho akayaga keza, ndi kumva amajwi ari mu mpinga y'umusozi meza. Numva ba bene data bari kuririra, bari kuboroga mu kabande, bavuga ngo pasiteri we, ngwino udufashe, twanyuze mu nzira itujyana mu kabande, turabona tugiye gupfa, turabona tugiye kurimbuka. Hari abantu rero benshi muri iki gihe bari gushakira ibisubizo mu nzira z'ubusamo. Umva, kuburirwa cyangwa se gukora ibintu ariko ibyo wari utegereje ntubigereho bibaho. Ariko ndagira ngo nkubwire ko gusobanukirwa ko bibaho bitera umuntu gushakisha ibisubizo byamukura mu kazitiro arimo. Ni ukuvuga yuko iyo wakoze umushinga, umushinga ntuwugereho, ntabwo ari icyaha. Kuburirwa si icyaha, esheki si icyaha, ni inzira ya buri muntu wese. Ahubwo jye navuga yuko ubuzima bw'umuntu buba ubuzima nyabwo yari kunyura mu miyaga, yari kunyura mu bikomeye, ariko Bibiliya irambwira ngo iyo yizera Imana mu by'ukuri
iyo miyaga yose iraneshwa, ndetse n'ibibazo ahura nabyo byose akabibonera igisubizo. Ni ngombwa rero gusesengura neza impamvu zituma icyo washaka kugeraho kitakunze. Iryo sesengura rifite akamaro kanini. Ahari uzasanga ibyo wari ugamije kugeraho bitarakunze kuko imigambi yawe yari irengeje ubushobozi bwawe. Byenda se uzasanga umushinga wawe utarawize bihagije mu buryo bunonosoye, cyangwa se utarawuteguye neza. Ahari se uzasanga ibyangombwa byose byerekeye uwo mushinga ntabyo wari ufite. Reka dusome Luka ibice 5 umurongo wa 3 kugeza kwa 11. Bibiliya yatubwira ngo Yesu yikira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni, amusaba kubutsuraho hato ngo buve ku nkombe. Aricara yigisha abantu bari mu bwato. Arangije kuvuga abwira Simoni ati, igira umuhengeri mujugunye inshundura murobe. Simoni aramusubiza ati, databuja, twakesheje ijoro dukora cyane, nyamara ntacyo twafashe, ariko kuko ubivuze reka nzijugunye. Babikoze bafata ifi nyinshi cyane, ndetse inshundura zabo zenda gucika. Barembuza bagenzi babo bari mu bundi bwato ngo baze babatabare. Baraza buzuza amato yombi, bituma yenda kurengerwa. Simoni Petero ngo abibona atyo, yikubita imbere ya Yesu ati, vaho ndi databuja, kuko ndi umunyabyaha. Kuko ubwo yari yumiwe n'abari kumwe nawe bose babonye izo fi bafashe. Na Yakobo na Yohana bene Zebedayo bari bafatanije na Simoni, nabo birabatangaza. Yesu abwira Simoni ati, witinya, uhereye none uzajya uroba abantu. Bamaze kugeza amato yabo ku nkombe, basiga byose baramukurikira. Basiga byose baramukurikira. Icyo cyigisho tugiye kureba kigizwe n'ibice 5. Icya mbere tugiye kureba uburyo ki mu izina rya Yesu ibikuzitiye byose cyangwa se ibikuboshye byose bishobora kukureka. Mu gice cya kabiri tuzakomeza icyo gice cya mbere. Mu gice cya gatatu tuzabona amabanga y'Imana dushoboza gutsinda. Mu gice cya kane tuzareba amahame y'ingenzi y'Imana tugomba kubahiriza kugira ngo tuve muri esheki. Mu gice cya gatanu mbere y'uko dusoza tuzabona ayandi mahame Imana itubwira kubahiriza kugira ngo tuneshe. Reka duherere ku iki gice cya mbere kivuga ngo mu izina rya Yesu ibikuzitiye cyangwa ibikuboshye byose bikureke. Iki gitabo tumaze gusoma muri Luka ibice 5, aya magambo twumvise aratwereka neza ko bishoboka kuva mu bintu bituzitiye. Aya magambo aratwereka neza ko bishoboka kubona igisubizo twizeye Kristo. Kristo rwose ni igisubizo. Ariko kugira ngo ibyo tubigereho ni ngombwa ngo tubanze twige neza icyatumye ibintu twakoze tutarabashije kugera ku musaruro twari dutegereje. Icyaduteye sheki cyangwa gutsindwa ni iki?
burya rero imana yihera aho ngaho. Iyo umuntu yamaze kumenya ko ntacyo yishoboreye, ko ntacyo ashobora kwigereraho, iyo iba ari intambwe ikomeye cyane. Iyo umuntu noneho afashe intambwe ya kabiri yo kwizera Kristo, akamubwira ati ni wowe wenyine ushobora kumvana mu byo ntishoborera, kumvana mu bintu binzitiye, kumvana mu bintu bimboshye, nkabonera igisubizo muri we, iyo nayo ni intambwe ya kabiri ituma ibintu bishoboka mu buzima bwe. Umuntu w'Imana yari ari kwigisha aravuga ati nyamara mujya mushakira kure ibiri hafi yanyu. Ntabwo bishoboka ko umuntu yavuga ngo ntabwo turi mu ijuru, turi mu isi. Turi mu isi n'imiyaga irimo ibibazo. Ni ngombwa ngo tunyure muri ibyo bibazo, ni ngombwa ngo tunyure muri za esheke, ni ngombwa ngo dutangire imishinga, yenda iyo mishinga ntigire ikitugezaho. Ni ngombwa kugira ngo tumenye aho imbaraga zacu zitangirira n'aho zigarukira. Oya, burya iyo wagerageje ubuhinzi ntubone umusaruro wifuzaga, iyo wagerageje ubucuruzi, iyo wagerageje politiki cyangwa indi mirimo yose tuzibaho, ariko ntugire ikintu ugeraho, ntukikeke ko warohamye byarangiye, ahubwo umenye yuko hari ubundi buryo ushobora kujabuka mw'iyo esheke, mw'uko gutsindwa, noneho ukagera ku kindi kintu gifite akamaro. Ndi kuganira n'umukristo umwe wihebye, udakifite ibyiringiro, witangiriye itama, uri gushaka no gufata ibyemezo bibi kurushaho, yibwira yuko Imana yamuretse cyangwa ko Imana itakibaho. Ubwihebe bwatumye arwara igisebe mu mutima we, igisebe kinini cy'umufunzo kidashobora gukira. Yamaze kwiyemeza kureka byose, aho kugira ngo ashake umuganga wamuvura icyo gisebe cyatewe na esheke muri we. Bene data, nk'uko nari maze kubivuga, burya iyo umuntu atageze ku byo yari akeneye kugeraho, ntakagire ngo ni Satani, kuko ibintu byose tubyita Satani. Oya, ahubwo niyicare asesengure, yibaza avuga ati ni iki nakora kugira ngo mve aho kugira ngo mve mw'iki kigero ndimo, noneho ngera aho ntashoboye kugera. Ni iki? Burya rero iyo umaze kubisesengura byose, ufata imigambi mishya ikaba yatuma hari icyo wageraho. Sinzi nimba Simoni na bagenzi be bari bicaye ku nkombe ya kiriya kiyaga cy'Igenezareti bari gukora umushinga, cyangwa bari kwiga bati ko twariraye ntitugire icyo dufata, ese tubigenze dute? Sinzi, kuko Bibiliya yarabiduhishe, ntacyo yabitubwiyeho. Wagerageje ubuhinzi ntibyakunda, ujya mu bucuruzi biranga, ujya muri tagisi biranga, ujya muri politiki biranga, nta kintu na kimwe wagezeho. Ni ngombwa ngo wicare ufate ikaramu n'agapapuro utangire wandike ngo ese aho inshingano niyemeje kugeraho ntabwo zari zindenze? Ese aho umushinga wanjye nari nawuteguye neza? Ese ibyangombwa byose nari nabishyize hamwe kugira ngo ngire icyo ngeraho? Maze gusomera ijambo ry'Imana ryo muri Luka, ni ukuri nashimiye Imana, kandi si ubwa mbere ndisomye, ariko muri iki gitondo byongeye kunezeza. Burya umuntu ashobora kuba afite imigambi myiza, ashobora no kuba afite ubushobozi, ariko iyo adafite umuntu
ubimufashamo biragora. Burya rero kuba uri muri esheke ariko ukigumira aho ngaho uri kuganiriza umutima wawe n'ibitekerezo byawe, nta n'umuntu bitura ngo ngwino umfashe, ngwino unyunganire, ese mbigenze gute, ushobora no kurwara n'igifu cyangwa se n'izindi ndwara z'imitima, za tansiyo n'ibindi. Mwene data mukundwa, iyo nsomye ijambo ry'Imana mpita nsobanukirwa ko ubwenge bwacu bufite aho bugarukira, ibitekerezo byacu bifite aho bigarukira, ariko ijambo ry'Imana ni urufunguzo rwose rutuvana mu bibazo. Yesu ageze ku nkombe, imbaga nyamwinshi iramukikije, njye rero ndi kumusomamo ikindi kintu, wagira ngo yaje azanywe na Simoni Petero, kuko murabizi yari mu ihamagara rya mbere ry'abigishwa ba mbere. Nubwo yahagiye afite imbaga yari agiye kwigisha, ariko njyewe ndi kureba ngasanga icyo yari agamije ari uguhura na Simoni na bariya bene Zebedayo. Mwene data mukundwa, burya hari igiterane kigiye kiba, imbaga nyamwinshi ikakizamo, ariko icyo Imana ishaka kugeraho ari wowe baziye. Burya hari n'inyigisho abantu bajya bigisha, ukabona umwigisha ku cyumweru arahagaze ari kwigisha, ariko iyo nyigisho ari wowe igamije kuvana mu kibazo runaka. Ndabyibuka rimwe twigeze dukora amasengesho y'iminsi 3, turasenga tugeze ku munsi wa 3, ijwi ry'Imana riravuga ngo mbese muzi impamvu ki aya masengesho nasabye ko akorwa? Hari umuntu muri mwebwe nashatse kuvana mu kibazo. Twese biradutangaza. Ijwi ry'Imana riravuga ngo hari umuntu muri mwebwe amaze imyaka 5 ari muri fiyanse, ari kurambagiza umugeni, n'uwo mugeni yari ahari ko bombi barasenga, ariko kwa sebukwe bahora bamuzanira imbogamizi, ariko kubera amasengesho umukozi, uyu munsi ndamusubije. Mukimara gusohoka ahangaha kwa sebukwe baramuhamagara bati zana ya nkwano twari twaranze. Nta niko byagenze koko. Bakimara kuva aho ngaho niko byagenze, bahise bahamagara uwo mwene data bati yewe papa amaze guhamagara ari kure, aravuze ngo ibitego bizazane ya nkwano mw'iyi minsi. Birashoboka rero, ijambo ry'Imana ni igisubizo cy'ibibazo byacu byose. Sindabona ikibazo na kimwe mu isi ijambo ry'Imana ridashobora gusubiza. Hano Yesu yegereye umuntu wari ufite inararibonye mu by'uburobyi, aramubwira ati igira imuhengeri ujugunye inshundura murobe, jya mu mazi magari imuhengeri mujugunye inshundura maze murobe. Ni nkaho Kristo yakakubwiye ati nawe waragerageje, iminsi ibaye myinshi, waragerageje ntacyo washoboye kugeraho, ariko niwumva ijwi rye, ijwi rikuyobora, iryo jwi nuryumva ugakora ibyo rikubwira,
ukabikora mu buryo nyabwo, urabona igisubizo. Burya rero reka tubivuge tubisubire, baba ari abantu bitwa abakristo, baba ari abantu muri rusange n'abatazi Imana, umuntu utazi, utigishwa n'Imana, umuntu utumva ijwi ry'Imana, umuntu utarabwirizwa ijambo ry'Imana, burya ari mu kahebwe, ari mu bibazo bitagira ingano. Aha ndashaka kuvuga yuko ubuzima bwacu, ibyo dushaka kugeraho byose, igisubizo cyabyo kiri mu ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga yuko hanze y'ijambo ry'Imana nta buzima nyabwo dufite. Abantu bamaze kurambirwa ijambo ry'Imana, ndi kumva mbagiriye imbabazi n'ibambe. Simoni yari afite inararibonye mu by'uburobyi, ariko yavuze ikibazo cye: databuja, twakesheje ijoro dukora cyane, ntacyo twafashe, ariko kuko ubivuze, kuko numvise ijambo ryawe, reka nzijugunye. Wagira ngo Simoni Petero yari yarumvise inkuru za Yesu, wagira ngo yari yatangiye kwizera, kandi bwari ubwa mbere babonanye mbona nkubone. Kuko bivuze, reka mbikore. Mu ijambo ry'Imana harimo igisubizo, mu izina rya Yesu Kristo harimo igisubizo. Ushobora kuva muri esheke, ushobora kuva mu bintu bikuzitiye, mu bintu bikuboshye, mu izina rya Yesu birashoboka. Yesu mu kanwa ke harimo imfunguzo nyinshi. Yesu mu kanwa ke, nimba waragerageje kugera ku bintu ibi n'ibi ntibishoboke, ariko mu kanwa ke ashobora kuvuga bigashoboka. Ndetse no mu ubu butumwa ari kumpa ngo nkubwire harimo igisubizo, ariko byose biraterwa no kwizera kwawe mwene data. Simoni yari afite inararibonye, kandi ibyo Yesu Kristo yaje kumubwira ngo nimujye imuhengeri mujugunye inshundura, byagomba kumushobera nk'umurobyi. Azi yuko uburobyi akenshi na kenshi bukunda gutanga umusaruro mwiza iyo bukozwe ari nijoro, ariko Yesu abimubwiye ku manywa, mu gitondo rwose, mu gicamunsi. Ikindi kandi Simoni yagombaga kwitwaza ati: yewe ntacyo nagezeho, wowe kunshuka, ndinaniriwe ijoro ryose, ndi gushyana nkurura inshundura singira icyo mbona. Yewe oya. Bene data bakundwa, nitumenye ko Kristo Yesu ari Imana ikomeye. Ntabwo twamugereranya n'ibiduteye mu kajugani. Ari hejuru ya za deception zacu, ari hejuru y'ibyo tudashoboye, ari hejuru y'ibidushobeye, ari hejuru y'ubumenyi bwacu. We ntabwo akora nk'uko twebwe abantu tubitekereza. Icyo nanezerewe mw'ubu butumwa ni uko Simoni atatsimbaraye ku bitekerezo bye, atatsimbaraye ku inararibonye ye, ahubwo yaravuze ati: databuja, ntacyo twafashe, ariko kuko ubivuze, reka njugunye inshundura mu mazi. Ni nkaho yakavuze ati: mbere twakoze tutari kumwe nawe, twagiye mu burobyi, twagiye muri za feri, twakoze imishinga tutari kumwe nawe, ariko noneho ubwuje ukaba ubonanye natwe, ukaba ubitubwiye, twemeye gukorana nawe, twemeye gukora ibyo tubwira. Yo bene data benshi bataye kwizera kwabo,
bagurishije ibyiringiro byabo, babigurana ibitekerezo byabo, bibwira ko ibitekerezo biri mu mitwe yabo bihagije. Mwene data, izere, hari ikintu gishoboka iyo umuntu yizeye. Mwene data mushiki wanjye, izere, akazitiro urimo urakavamo. Mwene data muvandimwe, izere, izere, izere. Wirinde ibitekerezo by'umubiri, wirinde gukora ibintu nk'uko wishakiye, ahubwo ukora ibintu byose mu kwizera. Iyo dusomye igitabo cy'Abaheburayo igice cya 11, tubona abantu bagendeye mu kwizera n'iby'Imana yabakoreye. Simoni Petero yajugunye inshundura mu mazi nk'uko ijambo rya Kristo ryabimubwiye. We na bagenzi be bafata ifi zirenze akagero, ku buryo n'inshundura zabo zashatse gucika. Wa mushinga se utaragize icyo ugeraho, ya gahunda yagushobeye ukiyitangira, wayitangiranye n'ijambo ry'Imana, wayitangiranye na Kristo, cyangwa wayitangiye wowe ubwawe? Ikintu cyose umuntu akoze ari kure y'ubushake bw'Imana, nta resulta nziza, nta musaruro mwiza ashobora kugeraho. Reka dusome Luka ibice 5 umurongo wa 5 n'uwa 6. Ni rya jambo nyine twasomye nsubiyemo rivuga ngo, Simoni aramusubiza ati, databuja, twakesheje ijoro dukora cyane, nyamara ntacyo twafashe, ariko kuko ubivuze reka nzijugunye. Ngo babikoze bafata ifi nyinshi cyane, ndetse inshundura zabo zenda gucika. Mwene data mukundwa, iki gice cya kabiri tugiye kureba ingingo 3. Ingingo ya mbere turareba ibihishwe mu ijambo ryitwa inshundura. Ikigisho cya kabiri cyangwa se ingingo ya kabiri y'iki kigisho, turareba ibihishwe mu ifi. Icya gatatu turareba ibyo tugomba gukora kugira ngo tuve mu iri joro umuntu akora ariko ntagire icyo ageraho. Imana ishimwe. Bene data, nimusoma Matayo 13 umurongo wa 47, murasanga Kristo agereranya ubwami bw'Imana n'umuntu wafashe urushundura akarujugunya mu nyanja, ngo urwo rushundura rugafata amafi menshi. Niko agereranya ubwami bw'Imana. Ni ukuvuga rero ko iri jambo ryitwa urushundura, inyuma yaryo harimo amasomo menshi. Urushundura ruvuze iki? Njye nagerageje kwibaza byinshi. Nasanze Yesu yari afite ubushobozi, hariya bari bicaye ku nkombe, yo gutegeka ngo amafi yose yo muri icyo kiyaga cya Genezareti avemo azi ku nkombe, yishyire mu bwato, noneho abantu banezerwe bishime. Ariko Kristo yanze ubupfumu nk'ubwo kugira ngo atange icyigisho, agaragarize Simoni na bagenzi be ko mu rushundura harimo icyigisho. Mwene data, ndagira ngo nkubwire yuko ufite urushundura Imana yaguhaye, yenda nturuzi ariko urarufite. Buri muntu wese ahava akagera witwa ko ari umuntu waremwe mu ishusho y'Imana, afite igikoresho, afite uburyo Imana yamuhaye kugira ngo ahabwe umugisha. Umuntu utazi iryo banga rero ry'urushundura, ubukene buramwicisha.
ubukene buramwica. Nimurebe mu isi uko bimeze hafi yacu aho ngaho. Ushobora kubona umuntu ugasanga we urushundura Imana yamuhaye ni ugukanisha imodoka. Ibyo akaba ari byo bimutunze mu buzima bwe bwose. Wabireba iruhande ugasanga undi Imana yaramuhaye urushundura rwitwa ububaji, ubwo umurimo we ni ububaji. Wareba iruhande ugasanga hari undi muntu Imana yahaye kuvuga ubutumwa igihe cyose, atari bya bindi by'umuntu uvuga ubutumwa afite imirimo yikorera, ahubwo umurimo we aplenta w'igihe cyose ari uwo kuvuga ubutumwa. Ubwo rukaba ari urushundura Imana yamuhaye. Hakaba hari n'undi muntu urushundura rwe ni umucuruzi, doko mu buzima bwe adacuruje ubanza atahumeka. Ugasanga hari undi muntu nawe Imana yahaye urushundura rwo gushaka kumenya ibintu, ubwo ukamubona yibereye mu bintu byo kwiga kugira ngo avumbure cyangwa amenye ibintu runaka. Niyo mpamvu hari abarimu, hari abaganga, hari ababaji, hari abatetsi. Donc imyuga ni myinshi. Ngizo inshundura ndi kubabwira, ngiryo ibanga ry'urushundura ndi kubabwira. Burya rero Imana ishaka ko buri muntu wese ahorana urushundura rwe mu maboko, akamenya n'amazi agomba kurujugunyamo ayo ariyo. Ni ukuvuga ko buri muntu wese ari responsable, afite inshingano agomba gukora kugeraho ku bw'icyubahiro cy'Imana. Mu yandi magambo navuga yuko urushundura ari umurimo. Dufite imirimo rero itandukanye yagombye kutuvana mu bukene, yagombye kutuvana mu gahinda, yagombye kutuvana mu bibazo bitari bimwe na bimwe dufite. Imana ntabwo ikunda abanebwe, yo ubwayo ni umukozi. Nimurebe muri kiriya cyumweru cya mbere kirema ibyo Imana yakoze. Nimurebe no kuva hariya mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26, ukuntu noneho arangije kurema ahaye umuntu aravuga ati, ndetse mu gice cya kabiri umurongo wa 15, ngo uyu murima ndawuguhaye, ubu busitani ndabuguhaye kugira ngo ubucunge neza kandi ubuhinge. Umurimo burya rero umurimo w'umuntu ni ukujugunya urushundura, noneho ibindi Imana ikabyikorera. Turi abana b'abahinzi turabizi, twabonye uko bigenda. Umuntu aragenda agahinga, igihe cyagera akavanamwo ibyatsi, urwiri n'ibiki byose akajugunya, akabishyira uruhande, noneho ugatera. Ariko ibintu biba nk'ubwo butaka n'ukuntu ya mbuto wateye ipfa mw'ubwo butaka, noneho igaturumbuka ikazana ikindi kintu gishyashya, icyo kintu kikazabyara n'umusaruro mwinshi. Iryo ntabwo ari ibintu tureba, n'ibanga ry'Imana. Umurimo wacu ni wo kujugunya inshundura, umurimo wacu ni wo gukora. Ni ukuvuga ko ikintu cyose uzakora Imana izagira umugisha. Ariko niwiha gukina ibisoro, wikinira amakarita, wirirwa mu biparu, wirirwa mu kabari winywera amayoga, ni ukuri ntacyo uzageraho. Abawe bose bazicwa na bwaki. Umurimo ni wo uhesha agaciro umuntu. Abagabo n'abagore twaremwe mu ishusho y'Imana kugira ngo natwe dukomeze umurimo, tubane neza, dufashanye. Ni ukuvuga ko dufite amaraso y'Imana. Imana yari umukozi, natwe twabyawe mu ishusho yawe, tugomba gukora. Wasoma igitabo cy'Umubwiriza ibice 3 umurongo wa 9 n'uwa 10. Urasanga Salomo mu bwenge bwe avuga ati, ni byiza rwose kwiha gukora umurimo w'Imana, kuko Imana niyo yawuhaye abantu kugira ngo babeho. Burya iyo twafashe inshundura tukayijugunya mu mazi,
tuba turi gufasha Imana mu murimo wayo wo kungura abantu. Ubutaka rero turabufite, tugomba gukora umurimo n'uw'ingenzi mu buzima bwacu. Umurimo rwose ni Imana yawuduhaye, nubwo bitatworoheye, nubwo bidusaba kwiyuha kuya, ariko tugomba gukora uburyo bwose dushoboye. Ni ukuvuga rero ko n'ibi bihishwe mu nshundura navuga ko ari teoloji, ni iby'Imana, ni ibitekerezo by'Imana ku byerekeye umurimo. Imana iri kutwibutsa, Imana yashaka kwibutsa Simoni na bagenzi be ko bagomba gukora, nubwo bariraye ntibagire ikintu bafata, ariko ntabwo bagomba kuguma muri ako kajugani, ntabwo bagomba kwiheba, ntabwo bavuga ngo nta kindi tuzongera gukora, twaraye dukora ijoro ryose. Kuko ndabona byibuze we ni ijoro rimwe. Hari abandi rero bakoze n'imyaka batagira icyo bageraho, we ryari ijoro rimwe. Genda wowe ni amajoro 500 cyangwa 1000, ariko uko yaba angana kose Imana iri kukubwira ngo fata inshundura yawe wegere muhengeri uyijugunye, fata ishoka yawe jya gutema ibiti, cana amakara, fata isuka yawe jya guhinga, ubutaka buzaguha umwero wawo kandi uzishima. Kandi Imana nibona ibyo uri gukora, Imana nibona ukuntu uri kwiyuha kuya kugira ngo ukore ibyo yagutegetse gukora, izanezerwa, izamenya ko uri umuntu responsable. Nta murimo n'umwe ugayitse ubaho, nta murimo n'umwe ugayitse ubaho. Oya, imirimo yose tugomba kwikora kugira ngo duheshe Imana yacu icyubahiro. Ubwo rero ibyo tuzi byose n'ibyo dushoboye byose tugomba kubikoresha kugira ngo dushimishe, tunezeze Imana. N'ibi bihishwe by'urushundura tugomba kumenya yuko umurimo w'umuntu, iyo umuntu ari gukora umurimo, bisobanura yuko ari kumvira ubushake bw'Imana. Urwandiko rwa Paul yandikiye Abatesalonike ibice 3:10 kugeza kuri 12, intumwa Paul aravuga ati udakora ntakarye. Buri mukristo agomba gushaka icyo akora, agomba kwirinda ubunebwe, kwirinda amakarita n'ibisoro no kwirirwa agendagenda bidafite icyo bimumariye. Ugomba kugira imishinga mu mutwe wawe, ugomba kujya kwiga. Buri muntu wese agomba kumenya uburyo ki azagera ku nshingano zituma imirimo y'amaboko ye imubeshaho. Ibyo byose nibikorwa hamwe n'Imana, Imana izahabwa icyubahiro kandi Imana izaduha umugisha. Tugeze rero ku cya kabiri kivuga ibihishwe inyuma y'ifi. Mufashe gusoma mu Matayo 17 umurongo wa 27. Urasanga abasoresha baraje aho Yesu yari ari na Petero, babasaba umusoro, nubwo ngo Yesu ataragenewe gutanga uwo musoro, ariko yabwiye Petero avuga ati jya ku nyanja ujugunye urushundura rwawe mu mazi, ifi uri bufate uyifungura umunwa, urabonamo stateri, bwari ubwoko bw'amafaranga bw'Abaroma. Ufate iryo faranga cyangwa icyo gikoroto, wishyura umusoro bari kudusaba. Muri Bibiliya nasomye haravuga ngo ariko kugira ngo tutababera igisitaza, jya ku nyanja ujugunyemo ururobo, ifi
uri bubanze gufata uyasamura, urasanga sitateri mu kanwa kayo, uyijyane uyibahe ku bwanjye no ku bwawe. Bene data, muri iki cyigisho cy'ifi harimo ibintu byinshi cyane. Iyo usomye igitabo cy'Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 16 haratubwira ngo muri Kristo Yesu haremwe ibintu byose, byaba ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi, byose byaremwe nawe kandi kubwe. Ibyo rero bikaba bisobanura yuko ibiremwa byose, zaba inyoni, yaba amafi, zaba inyamaswa, yaba amazi, waba umuyaga, ryaba izuba, yaba imvura, waba umunsi, ryaba ijoro, byose bitegekwa n'Imana. Sanze rero ijambo ry'Imana riri hejuru ya byose. Ni ukuvuga ko ijambo ry'Imana rishobora guhamagara ifi ikaza. Ijambo ry'Imana rishobora guhamagara igisiga kikaza. Umuntu wese wizeye iryo jambo ry'Imana ashobora no gutegeka ibyo bintu kugira ngo bimubere umugisha, Imana ikabigira umugisha. Kristo afite ububasha bwo gutegeka amafi yose yo mu nyanja kugira ngo agwe mu nshundura yawe, ubone umugisha. Haleluya! Kristo afite ububasha bwo gutanga umusaruro mu karima gatoya kameze nka Nabote, abantu bakaba banakugira n'ishyari. Ushobora kuba udafite n'amafaranga ahagije, ariko mu kabutiki gatoya Imana ikagutungira umuryango. Kwizera Kristo ni byiza cyane bene data. Mu gihe cy'umuhanuzi Yonasi, Imana yategetse ifi kumira uwo muhanuzi, kumubika mu nda yayo iminsi 3, no kujya kumuruka i Ninive aho yari yanze kujya. Imana yacu izi byose. Mu gihe Eliya yari mu butayu ari gutaka yabuze umurengera, Imana yategetse igisiga kugira ngo kize gifate imitsima n'inyama kijye kugaburira umukozi wayo. Bene data, tugiye muri Bibiliya twasanga ingero nyinshi zivuga ukuntu Imana itegeka ibi biremwa kugira ngo bibe umugisha wacu. Ndashaka kuvuga rero yuko kwizera nibyo by'ingenzi. Hari amafi menshi Imana yashyize imbere yacu, Imana yateganije kugira ngo yaduheremo umugisha, kandi ibyo tubibone, ibyo tubihamye. Ni ukuvuga yuko iyo turi gukora ibihereranye, ibidahabanye n'ijambo ry'Imana, Imana ishyira imbere yacu amafi menshi. Byari ngombwa ngo Kristo asobanure Simoni ko amafi yo mu nyanja y'i Galilaya atari yahagije, wakeneye amafi bantu. Yaramubwiye ati witinya, uhereye none uzajya kuroba abantu. Nubwo abantu nibo bazaba amafi. Mukozi w'Imana mwene data, mu murimo w'ivugabutumwa turi kuroba, kandi nk'uko Pawulo yabigenje muri minisiteri ye, hari abantu benshi bazatugirira akamaro kuko twabagejeje kuri Kristo Yesu. Simbivuze kugira ngo bigire intego, nk'uko bijya bigaragara mu bihugu byinshi aho ivugabutumwa riri kugenda nabi, ariko mu kuri kose niba abantu uzageza kuri Kristo bazakubera umugisha. None se nta buhamya urumva
bw'abantu bavuga bati iyo runaka atabaho simba naramenye Imana, kandi ibintu byanjye byose nshobora no kubimuha kubera ko yanyigishije Kristo. None se kwa munsi Yesu yari kwa Zakayo byagenze bite? Mu ivugabutumwa tugeze imitima y'abantu myinshi kuri Kristo, abo bantu bakaba nk'amafi yacu, kandi natwe bikatuviramo umugisha. Tugiye kureba rero igice cya gatatu cy'iki cyigisho cya kabiri, kivuga ko ijoro risa no kuneshwa. Ariko kugira ngo tuve muri iryo joro ryo gutsindwa, ryo kutagira icyo tugeraho, ryo kutagira icyo dufata, hari ibintu bigera kuri bitatu tugomba kumenya. Icya mbere, tugomba kwibagirwa ibyatubayeho, noneho tugatumbira imbere. Ntiduhore turebera ibintu muri cya kindi bita retroviseur. Urabona biriya birahuri by'imodoka bireba iby'inyuma gusa ariko biterekana iby'imbere. Oya, nushyira ubuzima bwawe muri retroviseur, uhora ureba ibibi byakubayeho, nta n'igihe rwose uzahagarara imbere y'itorero ry'Imana ngo ushime Imana, kuko uzahora wicuza ibibi. Ni ukuvuga yuko za esheke zawe zose ugomba kuzishyira ku mugongo, ntuzishyire imbere yawe, kuko nuzahora uzishyira imbere yawe bizaba ibyo ngibyo, kandi bizagutera igisebe mu mutima wawe kitazakira. Usome neza Luka 5. Nubwo Simoni yavuze ati twarira ijoro ryose, ntabwo Yesu yigeze ahingura mu kanwa ke ngo iryo joro ryari rimeze gutya, ngo iryo joro ryari rimeze. Ntiyabyitayeho no kubyumva, kuko si byo yari agamije. Tuduhariye dutekereza iby'igihe cyashize. Iby'igihe cyashize ntibifate igihe umwanya mu bizatubaho ejo, mu byo dukeneye by'aka kanya. Iyo Simoni adakora ibyo Kristo yamubwiye, biba byaragenze bite? Aho kwicuza ijoro rimwe, yari kwicuza 365 y'amajoro. Kugira ngo tuve mu byo tutashoboye, tugomba kureba imbere, tukamenya yuko ubuzima bwacu buri muri Kristo Yesu. Tugomba guhindura ibitekerezo, tukava mu bibi, mu bitekerezo bibi, tukareba ijambo ry'Imana n'ubuntu bw'Imana. Kandi mu kuva mu bya kera tugomba no kubabarira n'abatugiriye nabi cyangwa abo twagiriye nabi, kuko kutababarira nabyo bigumisha umuntu mu kazitiro. Icya kabiri, tugomba gucogora, tugomba gukomeza umurimo. Kristo amaze kubwira Simoni ati fata inshundura wowe na bagenzi bawe muzijugunye mu mazi, ako kanya bahise bahaguruka baragenda. Hari n'inkuru dusoma mu gitabo cya mbere cy'Abami, ibice 17, iby'uriya mupfakazi w'i Sarepta. Eliya yasanze yenda gupfa rwose, ndetse aranamubwira ati utuzi nsigaranye n'agafu nsigaranye n'utuvuta nsigaranye, nitumara kubirya ibyacu birebe birangiye turahita dupfa. Ariko Eliya aramubwira ati hoya, emera ukora ibi ngibi, emera umpa amazi nywe, emera umvugire umutsima ndye, emera. Uwo mubyeyi yarabikoze. Bibiliya itubwira yuko agaseke ke cyangwa se aho yashyiraga amavuta ntabwo byigize bibura amavuta ukundi. Yewe we, wahisemo kwicecekera, wahisemo guhagarika byose uti sinzakomeza, sinzongera gusenga, sinzongera kujya mu rusengero, sinzongera kujya mu ivugabutumwa, sinzongera gutanga amaturo, sinzongera gutanga imisanzu, sinzongera gutanga ibya 10. Oya, we kwihagarikira imigisha, we kwica ubugingo bwawe.
kora nka Simoni Petero, ukomeze uzabona ukuboko kw'Imana. Dusomye Gutegeka kwa 2:28 umurongo wa 8, Bibiliya ivuga ngo Uwiteka azategeka imigisha igukurikire. Haguruka wongere ukore, Imana izaha umugisha ibyo ukora. Icya gatatu, tugomba gukomeza kwatura ibyiringiro byacu, kwatura ijambo ry'Imana. Simoni aramubwira ati ubwo bivuze ndabikora. Yatuye ibyiringiro. Ntabwo yari umukristu wa kera, nibwo yari agikubitana na Kristo, ariko ijambo yatuye ryari ry'ingirakamaro. Ubwo bivuze ndabikora. Natwe nitwatura ibyiringiro byacu, nitwatura ijambo ry'Imana, nitwatura amasezerano y'Imana. Ayo masezerano aracyariho, ayo masezerano ni mazima. Nitwatura ijambo ry'Imana, turyishingikirizeho mu buzima bwacu, bizadufasha. Twubake ubuzima bwacu ku ijambo ry'Imana, turusimbuze ibitekerezo byacu, twiyubake ku masezerano Imana yaduhaye, kuko izayasohoza. Dufata igihe cyo kwiga ijambo ry'Imana, cyo kuza ijambo ry'Imana, kuko byombi nibifatanya bizatuma ibyo byose tuzashaka kugeraho tuzabiboneramo umusaruro mwiza. Tugendere mu kubaha, nubwo bitoroshye, ariko tubishyire mu bikorwa. Umva, twirinde kugendera ku byo dushaka, twirinde kubaka ubuzima bwacu ku bitekerezo byacu, twubake ku buntu bw'Imana, ku ijambo ry'Imana. Nitunezererwa ijambo ry'Imana, tukaryitaho, tukaryuza buri munsi, buri kanya, ibyo dukora byose bizashoboka. Imana izatuyobora muri byose, izaturinda imitego, tuzatsinda, kandi ijambo ryayo rizaba inshuti yacu. Imana irashaka kukuvana mu ijoro ry'akajugane umazemo iminsi, irashaka ku gitondo kiba muri wowe no mu buzima bwawe. Va muri iryo joro rya esheke, maze Imana iguha intsinzi. Icyo navana mu iki gice cya mbere cy'icyigisho, ko mu izina rya Yesu bishobora kuva mu kajugane. Ndagira ngo nkubwire ko icyo umuntu yakora cyose kugira ngo agere ku musaruro mwiza, ni uko yakwiyemeza gukora ikintu nk'uko ijambo ry'Imana ribivuze. Ibyo ni iby'ingenzi. Nubishyira mu kwizera kwawe, naho ngaho uri ukumva iyi audio, urabona igitangaza cy'Imana, urabona ukuboko kw'Imana. Turakomeza mu gice cya kabiri. Imana iduhe umugisha.